Abarimu batanu bakubiswe, ni batanu. Abana bari 14, bafatamo icyenda, batanu baratoroka, turimo kubakurikirana. Byagira icyo bikomaho imbogamizi ku myigire y'abanyeshuri, kuko niba umwana mu gihe arimo kwiga agize imyitwarire mibi gutyo, akagenda akajya kubazwa kuri RIB cyangwa akajyanwa kuri polisi, bishobora no kugaragaramo yuko hari n'abashobora guhamwa n'icyaha, nabyo bakaba bahanwa. Urumva rero ko bishobora kugira ingaruka ku myigire y'umunyeshuri. Twarabaganirije, ahubwo igisigaye ni ukongera tukisuzuma, tukareba ko abantu bakora inshingano zabo, cyane cyane abashinzwe imyitwarire mu bigo by'amashuri. Nicyo kintu nakumvaho, kwegera abanyeshuri tukabaganiriza, cyangwa se tukanareba niba koko banarya bakanahaga, kubera yuko niba byarabaye aho ngaho, ntabwo ari aho ngaho gusa byabaye. Byabaye no muri groupe scolaire ya Kagogo, biba no kuri TSS Murwa, nabyo byose wasangaga ari ibintu byo kujya kurya. Rero ni ukongera tugasuzuma, tukareba yuko bya bindi abanyeshuri bajya ku ishuri bibahagije, kugira ngo nacyo tukome urusyo, tukome n'ingasire.